Ndabashohoje banyaguharana amata meza, ntimukabure umutuzo n'umutozo, ntimukabure umurazo n'umuraza, ntimukabure umutungo n'umuturanyi, ntimukabure ibyo mutanga n'ibyo muraza. Ni sogokuru wanyu Jimbirijigo, nyir'inkota ndacyayifashe mu karumyi ubasuhuza. Ikiganiro nakumira byambabaje, byambabaje. Ngarutse kuri mwebwe mwiyahura, ngarutse kuri wowe wa mugabo wowe wiyahura ngo umugore wawe yasambanye, ngo umugore wawe yaguciye inyuma, ngo umugore wawe abandi bagabo bamurongoye. Ariko mwumva nta soni mufite? Ariko reka nkubaze, reka nkubaze wowe wa mugabo we ujya hariya ukimanika, ujya hariya ukanywa ibyo ntazi, ujya hariya ukihanura hejuru ku nzu, reka nkubaze, ninde urusha abagabo? Abagabo nimwe musambana kurusha abasazi, ko nta mugore wari wiyahura? Nsubiza, nteye n'umujinya. Nteye umujinya rwose. Ko nta mugore wari wiyahura? Kandi abagabo ari mwe musambana kurusha abasazi. We wa mugabo we wakata gutya wabona umugore wawe yicaranye n'undi mugabo hariya ku karubanda rwose ahagaragara, bari gusoma agacupa, nabo bagira icyaka. Rimwe na rimwe uragenda ukazinywa ukazihaga, warangiza ukaza uzimunukira, kandi nawe nyamara akanywa ntako wamuzaniye. Ariko icyo si cyo ndiho. Uragiye usanze ari kunywa agacupa n'undi mugabo, bari kuganira, bari ahagaragara, nta bibi barimo uretse ko bari gusangira icupa. Ariko nabyo si byo mwa bagore mwe, nabyo si byo kugenda ukicarana n'umugabo w'abandi cyangwa n'undi mugabo utari uwawe, umugabo wawe adahari, burya nabyo si byo. Reka ngukebuye. Nuko ndacyakomeza. Wa mugabo we usanze umugore wawe yicaranye n'undi mugabo, bari kunywa icupa, barahagararagara, nta bwangizi barimo, urarangije uhise ukata diridiri ugiye kwiyahura. Kandi nyamara ejo umugore wawe yaraje agusanga wihugitse n'undi mugore w'abandi, ndetse umugore ufite umugabo cyangwa se umugore udafite umugabo ariko utari uwawe, mwihugitse hariya inyuma mu rugi muri gusangira mwenyine muri babiri, agasanga murihugitse mwihugikanye ahantu inyuma y'urugi. Kuki watajya kwiyahura? Ejo akabasanga noneho muri gusambana, we kuki atiyahura? Mwa bagabo mwe, ubwo abagore ntabwo baturusha, nako reka nceceke, uwumva yumvishe. Kuki watiyahura? Nuko azi ko aramutse yiyahuye yaba ababaje abana be, yaba akoze icyaha, ndetse nta nubwo yaba aguhimye. Urarangije uragiye, aratashye, telefone barayihamagaye, urayimushikuje ngo mpereza ndebe uguhamagaye, kandi wowe muri telefone yawe wujujemo ibipassword ntazi ubwoko bwabyo, wujujemo amapassword miliyoni, ntushaka ko ayamenya, ariko wowe warangiza bamuhamagara ngo mpereza. Arongeye agusanze hariya uri n'umugore w'igiturature utose uhehereye, arakubwiye ngo mpereza amafaranga njye kugura umunyu. Umunyu wa magana angahe? Wa 200, kandi ibyo muri kunywa bihwanye n'10,000. Utangiye kumubwira nabi ngo nta mafaranga ufite, kandi ari kubona ibyo muri kunywa, utangiye kumwuhura ngo hoshi igenda ndaje. Kuki watajya kwiyahura? Kuki watajya kwiyahura? Urumva ko atari akumiro? Urumva abagore bataturusha? Have mudatuma mbivuga, kandi ntabwo bakagombye kuturusha. Icyo nshaka kuvuga nawe uracyumva. Ubwo kandi uri aho wibaza impamvu abagore baturusha ubwinshi, nuko baturusha nako nuko tubarusha umujinya mwinshi. Ni uko twiyahura, kandi ibyo si byo. Eh? Umugabo wo kwiyahura kubera ko ngo umugore we bamu wa mugabo we, Ni akazi kawe, uriyahura. Wa mugabo wakurongoreye umugore azarongora abagore aba batanu, wowe imonyi iri kukuhekenya. Eh? Ubu urumva uzabohimye nde? Eh? Ni amakosa, ndabakebuye. Ubu se yaba abagore biyahura kubera ko twebwe twabaciye inyuma, haba hasigaye abagore bangaye, ko abagabo ari twe dusambana kurusha abasaza? Yaba abagore biyahura kubera iyo mpamvu, haba hasigaye abagore bangahe? Twakagombye kuba dushaka umugore wo kurongora tukamubura, urumva, kubera kuba baba biyahuye kubera ibyo twe bagabo dukora. Dukora bibi byinshi kubarusha, ariko nta n'umwe mu bagore wiyahura. Ubwo urumva bataturusha, nako tutabarusha umujinya mwinshi. Uramenye rero wa mugabo we, nongere ngukebure, uko abagore ari twebwe bagabo ari twe bayobozi b'urugo, ari twebwe Imana yaremye mbere, kubera icyo ari twe tuzana ubwo bugoryi bwo kwiyahura ngo ni uko baduciye inyuma. Nta soni! Ndabakebuye, ndabakebuye, ndabakebuye. Nta mugabo wo kwiyahura. Nk'uko ejo bundi nabikubwiye, umugore wawe arakwihanganira, yagufasha usambana, yagufasha uri kumwe n'undi mugore, yagusabye amafaranga yo guhaha urayamwima, kandi uri kuyaha ibiturature ngo bitose ngo bihehereye, ukayamwima, ko atiyahura, wowe ukajya kwiyahura. Nta n'ibyo wamusabye ngo akwibe, n'ibyo agomba kuguha yabiguhaye. Kuki umugore watiyahura? Ubwo rero muramenye, muramenye n'abagore batazatugenderaho ari twe bayobozi b'urugo, bakagira gutya bakavuga bati: "Ariko ubundi abagabo ko biyahura kubera ko twabaciye inyuma, natwe reka tujye twiyahura kubera ko baduciye inyuma." Twe tuzaba duhombye, tuzabura abagore bose bakiyahura bagashira. Ngayo nguko rero, ikiganiro cyari Akumiro hamwe na sogokuru wanyu Jimmy Jigo Nyirinkota. Ndacyayifashe mu karumyo, kandi nongera kubakebura, nkubujije kunywa itabi, nkubujije kunywa inzoga, kuko birangiriza cyane.